Yes, okay. Mambo vipi tena abantu banje? Nyine nk'uko bisanzwe, iyi ni The Victory Entertainment, tena ku isonga. Nkomeza kubabwira uti mwizi minsi turatwika. Aka ni agaseri bakise Masked Hero, ni gashya niko nabivuga, kuko bakise amazina menshi, gafite amazina magana, ariko twagahitiyemo akazina keza bakise Masked Hero. Hey, bibutsa ko YouTube channel yacu ari The Victory Entertainment, tena ku isonga aracyari King Boy nk'uko bisanzwe. Hey. Baratubwira uti uyu munsi saa 4 za nijoro niho umurambo w'umwami Lin wa Nyanga ari buze gukorerwa umuhango w'ishingurwa iwabo. Uyu munsi, ate uyu munsi saa 4 z'ijoro niho umurambo w'umwami Liwanyongo ari buze kuza gukoreshwa umuhango w'ishingurwa mu gace k'iwabo. Aho uti turamuzi ko ari umuterankunga mukuru cyane, kuko yabaye no kwitanga atanga umuhuzwa guhuzwa hagati ya Yosani n'Ubuyapani, ndetse yanatanze umugozi munini cyane cyangwa se icyubahiro gikaze cyane kinakomeye ku muyobozi wari uyoboye Ubuyapani. Ni umwami wapfuye ucyane ko dutangiye agaseri kacu. Ni umwami wapfuye, gusa hano turi kureba ko ibintu byose byagiye birahagarara, ibintu byose byagiye birahagarara. Abasirikare bari kuza bakura abantu bose mu muhanda, bababwira uti muve mu nzira, bari kujyana umurambo w'umwami. Abasirikare bari kugenda babwira abantu uti muve mu nzira, bajyana umurambo w'umwami bawujyana mu muhango w'ishingurwa. Hari umusore hano uri ku ifarasi, ni umusirikare. Umusore hano uri ku ifarasi ari kujya ababwira uti uyu munsi itegeko ryatanzwe, ntihagire unyeganyega, ntihagire n'uva ahari kugeza uyu munsi urangiye. Dore n'abasaza bagiye barunama batanga icyubahiro ku mwami. Umwami aba ari umuntu ukomeye cyane, umwami aba ari umuntu uko kuhumura unatwika ucya niko bari kujyana umurambo w'umwami bamujyana do bakimujyana akiri gutambuka, hari akana kateye ibuye, hari ibuye ryaje, ibuye baritera mu mva y'umwami. Abasirikare birukanka ku muntu uteye ibuye, ukamura uko ubireba ni agakobwa gatoya. Abasirikare baraza bafata ka gakobwa, agakobwa sinzi impamvu gateye ibuye mu mva y'umwami. Abasirikare baraza batangira kugafata, uko muri kubireba. Hey, agakobwa gashaka kubavamo, ariko bakazungurutse kabuze kuntu kabavamo. Agakobwa ibintu gakoze ni ibintu bitanashoboka byo buri wese atanahangara. Gafashe ibuye karitera hagati y'imva y'umwami. Abasirikare baragafashe, abasirikare baragafashe. Gute watinyuka? Urinde, urinde tena, gute watinyuka gutera ibuye ugakora igihano nka kiriya? Bakiri aho ngaho hari uwiziye ku ifarasi n'akarenge si dore ukuntu ava ku ifarasi tena nabi cyane, anyura mu basirikare yambaye masike, ntabwo turi kumureba, ntituzi ngo ninde. Abantu bose baratangara, n'abayobozi bari mu matente baratangara, ntibazi ngo ninde. Hey! Gusa umuntu uri ku ifarasi hari ubutumwa asize ku matenti y'abayobozi. Baramurasa, abasirikare batangira kurasa. Dore ukuntu umwana yibangukiye, abaturage baramufana, baramufana, akoze ikintu do. Rebera ukuntu ari kugenda banyuramo, abandi bantu bakagenda banamufana, ariko imaze kuba ukora ikintu ugatwika ariko bakanagufana, uri mu basirikare wimanukiye. Hey! Wa musore wacu hano abasirikare bose bagiye bafatwa n'igihunga, ari ku ifarasi, arangiza afata akaboko gutya, afata wa mukobwa aramubwira uti twimanukire, twimanukire. Abasirikare batunga imbunda ngo bagiye kurasa, batunga imbunda ngo bagiye kurasa. Umwana yagiye kare, yagiye kare, bakize ngo iki? Bakise ngo iki? Masked Hero, agaseri kacu tugaruka kuno. Barakwereka kuno bajya abasirikare bacu mbere y'ukwezi kumwe, mbere hashize ukwezi kumwe, nyuma y'ukwezi kumwe, sorry, umwami, uriya mwami atari yapfa. Ibi ni ibyabaye uriya mwami atari yava mu mubiri. Hano abasirikare bo muri Giantson aribo bari kuzamura mu ntera. Mbega kuvuga uti bari gucya kuntu bajya bashimira abantu, bakavuga uti wakoze neza nyine, bakaguhereza igarade cyangwa se ipeti, bakuzamura, baguhereza amashimwe yawe. Abasirikare bari bateranye hano, baravuga uti ni nyuma y'ukwezi kumwe biriya bitari byaba, aho abasirikare b'inararibonye b'abapolisi bamaze iminsi bashakisha umuntu uri inyuma y'iterabwoba ryari riri mu gihugu muri Johnson, ariko bagize ubushobozi bwo kumufata. Yari yagerageje gucika yitwajije imirwanire, yiyoberanyije. Iyo yari ari kugenda ageze anahura n'umupolisi, umupolisi umwe niwe wari wagize imbaraga zo kumufata. Ariko gusa ko iterabwoba n'ishyirahamwe rye ryari ryamaze kwitegura uburyo bari buze kumutabara, bari bamaze gutegura uburyo bari buze kumutabara. Gusa ko hari umutabazi. He! Barakwereka gutya niko kuntu yari yacitse, ariko amaze guhura, ahura n'umusore wacu barahangana. Hano niho bari gutanga tukuzamuye mu ntera, tuguhaye ikuzo, cyane cyane nk'umusirikare witwaye neza. Uyu ni wo munsi wo kugira ngo nawe ugire ijambo mu bandi basirikare cyangwa se ugire level yawe. Bari gutanga ishimwe. Si ishimwe rata. Hey! Abasirikare barahaguruka. Abasirikare barahaguruka. Ehe. Barakwereka uko abasore bacu bari bamaze gukora nyine kwa kundi kuntu bavuga uti umurimo wawe nushimwa n'Uwiteka, uzicare nawe wice akantu. Twigarukira kuno abasore bacu bajya, abasore bacu twabonye bari guhabwa ishimwe, abasore bacu twabonye bari guhabwa ishimwe. Hano niho baje kubanza bikira ingwaga si icyaka. Barakwereka hano umugabo aravuga uti nijya muyobozi w'ubutegetsi bukuru, bantu banjye, nkomeza igihe cyose nzaba umutegetsi w'abapolisi bwa guverinoma nkuru, nta vangura rizabaho. Niko disi abapolisi hagati ya Josani n'abapolisi bo mu Buyapani, disi ni ihurizo, iri ni ihurizo rya guverinoma ibiri. Kuvuga uti muri Josani, Korea y'Amajyepfo na Korea y'Amajyaruguru, guverinoma zarakoranaga. Ehe, babwira uti mwizi mi Hey, uwo bari guhereza amaranka hano baramubwiye uti ntabwo uzavugururwa, ahubwo wowe uzasuzumwa gusa, ntuzavugururwa, uzasuzumwa gusa. Ni ukuvuga uti igisirikare yinjiyemo ntabwo bazamukoresha ibintu by'amatesitimenti, ahubwo we aza kumusuzuma gusa, nibarangiza bamureka akore. Ehe. Twigarukira kuno abasore bacu baje gusereburira igikombe bamuhaye. Bamuhaye ikaze, bamuhaye ikaze mu Buyapani, bamuhaye ikaze muri Koreya y'Amajyepfo. Yaturutse muri Koreya y'Amajyaruguru, bamuha ikaze. Nira. Hey, uti icyama.